iteka iyogeza butumwa rya kiliziya cyane cyane iterambere ry'ingo umuryango ni wo mizero yewe soko ndebya buzima fayesi ikabishingiro Shalom, urugo rwiza Ijuru Rito. Mu rugo rwiza, inshuti yawe ya mbere n'uwo mwashakanye. Hari ingo usanga zuzuyemo abantu. Abo mu miryango, inshuti, abavandimwe, abaturanyi, maze rimwe na rimwe umwe mu bashakanye akaba yatana, akagira inshuti isumba uwo bashakanye muri abo bantu baba mu rugo. Ibyo rero byangiza umubano w'abashakanye. Umugabo wawe cyangwa umugore wawe niwe inshuti ya mbere. Abandi bose bazi inyuma ye. Niba rero hari umuntu wamusimbuje, musubize mu mwanya we. Kuko uwo muntu byanze bikunze azagusenyera urugo. Imana iguhe ubushishozi kandi iguhe kumenya ko wasezeranye n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe. Wasezeranye kubana akaramata n'inshuti zawe cyangwa umuryango wawe. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo umuhoreho urakabaho.